Menya gutereta. Menya gutereta umunsi wa mbere. Ubu ngubu rero tugiye gutangira ku munsi wa mbere. Ukibona umukobwa ukumva uramwifuje, ukibona umusore ukumva uramwifuje. Bityo rero buri wese bisabwa ngo atege amatwi neza kugira ngo najye gutereta ajye asanga bari kumuha karibu, asange ibintu biri gucamo neza cyane. Bityo rero reka dutangire. Niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri Sharif TV, kanda subscribe, like, share na comment. Ibyo ni inkunga kuri twe. Reka dukomeze turebere hamwe imico ushobora kugenda ugatereta umunsi umwe gusa bikaba byabaye, ukazajya ubona ndi kukubwira ngo umunsi umwe wonyine bikaba byabaye, ubundi agatangira kugutekereza mu bitekerezo bye, agatangira kugutekereza mu nzozi ze. Bityo rero aya mabanga twese tugiye kurebera hamwe ni amabanga ushobora gukora mu gihe uri kwiga gutereta, cyangwa se mu gihe ugiye gutereta umukobwa uhita umwemeza mu gihe bino ngibi ubizi. Bityo rero ndagira ngo mwese utarakana subscribe abikore nonaha, like, share na comment. N'ufite ikindi kintu ashaka kongeraho yatwandikira muri comment kugira ngo video nk'izi nziza zajye zibageraho ku gihe. Bahaye ikaze hano kuri Sharif TV. Njye bategura ikiganiro nkanakibagezaho, nitwa Sharif. Bahaye ikaze. Umunsi wa mbere muhuye. Uyu munsi muhuye n'umuntu ugiye gutereta, ugomba kumenya ko ari umunsi wa mbere w'agaciro mu buzima bwawe. Ni umunsi wa mbere mugiye kubakana urugendo rw'urukundo. Ni umunsi wa mbere buri muntu wese aba yumva agishaka undi. Ni umunsi wa mbere buri muntu wese aba yumva ko akeneye undi bya hato na hato, kandi cyane inshuro nyinshi, gake gake buri wese akumva ko ashaka undi muntu bahorana ku ruhande. Bityo rero umunsi wa mbere ndakubwiye weho umuntu ugiye gutereta, umunsi wa mbere ugomba kwitonda cyane. Ugomba kwitondera ibi bintu ugiye kukubwira kugira ngo bizajye bigufasha ko umukobwa wese uteretse ntazagire atekereza no kukwanga cyangwa kukwibagirwa mu mutwe we. Bityo rero reka dutangire. Umunsi wa mbere nakubwiye, uyu munsi wa mbere ni ukuzirikana cyane. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe mu rukundo rwanyu, kuko nibwo bwa mbere muba mugiye gutangira urukundo rwanyu. Uyu munsi uba ugomba kubamo ibintu bitandukanye, ari byo ngiye kukubwira. Uyu munsi niba ugiye gutereta inshuro ya mbere, cyangwa se ukaba ugiye gutereta umuntu wa mbere, iyi myitwarire cyangwa se ubu buryo ngiye kukubwira uzabukore. Bityo rero kugira ngo tunyarutse, reka mbere ku bakobwa, kubera ko mpora mbabwira ko isi yaragutse. Bantu mwese kuri Sharif TV, isi yaragutse. Ari umuhungu yagutereta, ari n'umukobwa yagutereta. Bityo rero ndahera ku bakobwa uburyo ashobora kugutereta ku munsi wa mbere, ndetse mpite nkurikizaho abahungu uburyo ushobora gutereta umukobwa ku munsi wa mbere, kandi ukarara uzi neza ko ibintu biracamo, cyangwa se bimwe abanyarwanda bakomeza kuvuga ati ngo amaboko azaguha uyabona muramukanya, nawe ugatahana ibimenyetso ubona ko uyu muntu yagukunze, cyangwa se watangiye kwinjira mu mutima we. Rero niyo mpamvu mbabwira ati tega amatwi kandi wishimire iyi video kugira ngo ukanda ka like, buri muntu wese imusakareho. Niba ufite n'abandi bashuti bawe, bavandimwe bawe, wayibasharinga kugira nabo bizajye biborohera gutereta. Bityo rero reka dutangire ku buryo ki umunsi wa mbere uzajya utahana uzi neza ko umukobwa yagukunze, cyangwa se uzi neza ko umuntu ugiye gutereta bigiye gucamo. Ushobora kwibaza se ni ibihe na yehe mabanga baturushije, kubera iki umuntu umwe ahita kwereka ko bizacamo cyangwa bitazacamo? Rero ahangaha ndi nko hano mbigusobanuriye neza. Ngiye kugusobanurira uburyo ushobora kubikora. Umukobwa wese muhuye bwa mbere agahora agutekereza. Umuhungu wese muhuye bwa mbere agahora agutekereza, kubera ko isi yaragutse. Reka duhere ku mukobwa rero kugira ngo twirukanse ntibize gutwara igihe kinini, kandi bize kugenda neza ku buryo buri wese araba yamenye uburyo ashobora kwitwara ku munsi wa mbere agiye gutangira inzira y'urukundo, cyangwa se agiye gutangira ubuzima bw'urukundo ku munsi wa mbere. Reka dutangire rero. Niba uri umukobwa, niweho tugiye guheraho ibintu ushobora kwitwara kugira uterete umuhungu, noneho umuhungu ajya gukunda mu minsi ya mbere, cyangwa se mu minsi ya mbere uwo munsi wa mbere muhuye. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora uri umukobwa, ugomba kumusuhuza, ugasuhuza umuhungu nk'uko nabibabwiye muri video yatambutse y'igice cya mbere.
warangiza kumusuhuza ugakora buryo icyo umuhungu arabuze kukwibazaho cyangwa se ukamureba indoro yaza gukumbura. Bya bindi nakubwiye, gucisha bugufi amaso yawe ku buryo icyo ushobora kumureba nawe akumva ko rwose atangiye kukugirira ibyifuzo cyangwa se atangiye kumva ko uri umuntu w'ingenzi mu buzima bwe. Ikindi cya kabiri, ugomba kumwereka ko uri purity cyangwa se utari abantu b'indangazi. Abantu b'indangazi batagira epfo na ruguru, ugasanga umuntu ahora yasamye. Abahungu rero iyo utangiye kumwereka ko ufite izo character, nawe atangira kumva ko muri abantu mwahuza, muri abantu bahuza. Noneho iyo utangiye kujya ubikorera ibyo bintu, umuhungu ari gukunda cyane kandi ugatangira kubimutereta gake gake, bikagira naho urukundo rwanyu rwose biba hariweho intambwe ya mbere. Iyo ukomeje kujya ubimukorera, umuhungu ugenda umwica mu mutwe gake gake, akazagira akabikwibwirira, akakubwira ati ndagukunda. Ibyo bintu bikorana ubwitonzi cyane. Niyo mpamvu mbabwira ati gutereta burya ntabwo ari uguhubuka. Ugenda utereta gake gake witonda, ntabwo utereta uri kwirukanka cyangwa se utereta ufite ibindi uhugiyemo. Gusa wa mukobwa we, niba ugiye gutereta uyu muhungu, ugomba kwitwararika cyane, ntabone ko uri imburamukoro, akabona ko uri umuntu ufite icyerekezo mu buzima, ku buryo abona ko atari weho uje kuryamana nawe, cyangwa se icyo umushakaho atari icyo kuryamana nawe, ahubwo umushakaho urukundo rusanzwe. Bityo rero yatangiye kubona ko umukunda, nawe agenda apfa mu mutwe gake gake, bikagira naho agasanga aragukunze, akabikwibwirira. Mbese ibintu nakubwiye ugomba kubikora gake gake witonze, kugira ngo umuhungu bizamutware igihe gitoya kugira ngo abe yagukunze. Reka tujye no ku bahungu rero. Abahungu rero banjye, bahungu inshuti zanjye, bahungu bagenzi banjye, reka mbarobere akananga cyangwa se reka mbarobere agafi, mbigishe ibanga rikomeye cyane ugomba gukora kugeza naho buri wese avuga ko umuhungu ari wowe, kugeza naho buri wese avuga ati umuhungu ni wowe, kugeza naho buri wese avuga ati njyewe uriya muhungu niwe nkunda, uriya muhungu ameze gutya. Ubundi wa muhungu we, menya ko abakobwa ni ibiremwa bitangaje. Abakobwa ni ibiremwa bitangaje kubera ko abakobwa ni gake gake, cyangwa se ubinjiramo gake gake bikarangira ubagezeho. Bityo rero reka nkubwire impamvu abakobwa nakubwiye ngo ni ibiremwa bitangaje mu gutereta. Niba ari weho umuntu ushaka kumutereta, itondere bino bintu ngiye kukubwira. Ibi bintu ngiye kukubwira ni ibihe, cyangwa se urabyumva gute, noneho weho urabyapika gute? Mbere na mbere abahungu, kubera ko ari twe tumenyerewe guho ikintu cyo gutereta, manzi umenye neza ko uwo muntu ugiye gutereta umufiteho amakuru. Manzi umwigeho, umanzi umenye ngo uyu muntu akunda ibihe biganiro, uyu muntu akunda gukina iki, uyu muntu akunda izihe filime. Iyo urangije kumwigaho rero nk'umuhungu, ukaba ugiye kumutereta, uhita wiga utuntu tumeze uku nguku. Mu minota 3 ya mbere cyangwa se iminota 3 ya mbere mugihura, umukobwa uba ugomba kuba wamwemeje kandi ntuzarenze. Nukabya uzagira 5, ariko ntuzarenze ko umuhungu ugiye gutereta cyangwa se umukobwa ugiye gutereta mushobora kumarana iminota hejuru y'5. Oya, koresha iminota 5. Hagati y'umwe n'3 cyangwa kugera kuri 5, ntuzarenza aho hantu. Reka nkubwire rero ukuntu ushobora kwitwara kugira ngo ahita abona ko utahana icyizere cyangwa se utahanitse ko nziza ivuga ko ugomba kumucyura abe umukunzi wawe. Umuhungu rero ahangaha ntega amatwi. Ku munsi wa mbere muhuye, ni umunsi ukomeye, nakubwiye ni umunsi ukomeye mugiye gutangizanyaho urukundo rwanyu, ni umunsi ukomeye weho ugiye gutangizaho urukundo rwawe nawe. Bityo rero niba ari weho mbarutso ugiye gukora mu mbarutso kugira ngo urukundo rwanyu rutangire, dore ikintu ugomba gukora. Ugomba kumanza kumusuhuza gakeya, ukamuganiriza ku bintu biri aho ngaho, warangiza ukamubwira ati, for example, ushobora kuba wamubwira ati ngo wa mukobwa we, iyo jipo wambaye nayikunze, iyo myenda wambaye nayikunze, kugira ngo ntarambirane. Iyo urangije kumubwira ngo iyo myenda wayikunze cyangwa se wakunze ukuntu avuga, ngo tumubwira ati okay, nishimiye kubana nawe. Mbese ni mu magambo make, ni ukumusuhuza
ukamubwira amagambo makeya warangiza ukigendera. Iyo umubwira ayo magambo makeya uba wamurangije, atangira kugutekerezaho cyane, yagira n'iwabo agatangira kujya areba ya myenda akakwibuka. Niyo mpamvu ayo magambo ugomba kuyazirikana. Kandi ikindi wa muhungu we, ikintu mwabonanye ku munsi wa mbere yambaye iyo myenda uba ugomba kuba washatse uburyo uhita uyandika ahantu, cyangwa se ugashaka uburyo utazayibagirwa, ku buryo uzajya uhora umubwira ati twahuye wambaye gutya, ejo ukamubwira ati twahuye wambaye gutya, wari wambaye imyenda myiza imeze gutya na gutya uberewe. Iyo watangiye kujya umubwira ayo magambo atangira kugutekerezaho cyane. Iyo yatangiye kugutekerezaho cyane rero ni hahandi urukundo rwanyu rutangira kumva gake gake rwamugezeho. Reka duhurire mu yindi video rero, ndabashimiye. Video ya kabiri turaza kurebera hamwe noneho umukobwa ugukunda ariko akaba atabikubwira ni gute abagaragara. Umukobwa ugukunda akaba atabikubwira ni gute abagaragara, cyangwa se umuhungu ugukunda akaba atabikubwira abagaragara ute. Bityo rero ntucikwe na video ya kabiri, cyangwa se video yo ku munsi wa kabiri, ejo izaba yahageze. Ndabashimiye. Niba ari ubwa mbere wari uhageze, nkwibutsa gukanda subscribe, like, share na comment. Ibyo ni inkunga kuri twe. Menya gutereta byose ni kuri Sharif TV.